Aya makuru y'urupfu rwa Habiyambere Venantia warutuye mu mudugudu wa Gatare mu murenge wa Gatatu mu karere ka Gasabo yamenyekanye mu rukerera rwo kuri icyumweru tariki 6 aho yivuganywe n'umugabo we nta mavukiro Joseph ubwo twahageraga twasanze abaturage batawe ndetse n'inzego z'umutekano nta mavukiro Joseph kuri mikoro za BTN TV yemera adashidikanya ko ariwe wiciye umugore ngo bapfuye amafaranga ibihumbi 10 ariko ngo akaba yicuza ku cyaha yakoze namuvukira Joseph umugore wa mwapfuye iki twapfuye amafaranga angahe yari ibihumbi 10 n'ibihumbi 10 ubundi muri make ariko harandi yarabitse nyine ariko simenye irengero ryayo angahe yabaga ari menshi uko yakoreraga yose ntago namenyagaho ayerekeza umugore wawe yakoraga iki umugore wawe yakoraga iki twakoranaga ibiraka hanyuma kugira ngo ufate umwanzuro wo kumwica byaje bite kugira ngo ufate umwanzuro rero muri ayo mafaranga yarabitse ubwo umukobwa we yaje kujya mu cyaro agiye mu cyaro amafaranga arayajyana noneho ndi nkamubaza ndetse ya mafaranga arahari yanga kubimbwira ndakomeza ndabimubwira ubwo rero aza kumbwira ngo yamuhaye arayajyana ndavuga nese ko umukobwa amafaranga yarayafite wamuhaye amafaranga yose ngo urambaze iki se ngo nta kintu ubaze aho ngaho urumva ariko si ayo mafaranga gusa n'ubundi twari dufitanye n'andi makimbirane yaramaze igihe twahoraga dutongana dupfa n'ubundi ibishingiye ku mitungo twakora ibiraka amafaranga yafata nk'ayahahisha noneho ahubwo we akanshinzaga amafaranga nyoherereza undi mugore hakurya hariya wari ufite umugore wa kabiri noneho amafaranga yiwe nawe yakoreye nayamuza ngo ntago nyamutegekaho ubwo nyine tukabona duhanganye muri ubwo buryo rero ubu hari icyo wicuza ubu hari icyo wicuza ndicuza icyaha nakoze ndi kwicuza icyaha nakoze kuko ni icyaha cy'indengakamere wamwicishije iki n'isuka usize abana bangahe umukuru arangana iki umutarangana iki dusize abana bane umukuru afite 14 13 umukurikiye afite 9 umukurikiye afite 5 umukurikiye afite 3 tuvuka mu Bugesera mwese ubwo abana mubasize bazabaho bate Imana niza babeshaho nyine abaturage agahinda kari kose ngo bitewe n'umubano uyu muryango wagiranaga dore ko ngo basangiraga kabisi n'agahiye bakora n'ibiraka byo kujya kuvoma buri umwe agaherekeza mugenzi we ngo ariko icyabateye cyatumye uyu mugabo yivugana umugore we amukubise ifuni byababereye introberamahanga reka nawe bahise bamwica ese umuti ni ukumwica umuti ni ukwica uwo mudamu we yari umumama w'umwana mwiza nta shitani yagiraga ngo nakorwa iki kugira ngo aya makimbirane yo mu ngo w'impfu za hato na hato yabasha kugabanyuka kereka nyine abantu bagiye babimenya mbere barangiza bakabibwira ubuyobozi butoya bukabihagurukira mwamenye mute ko uyu mugabo yishe umugore tuyamenye mu gitondo kumva ngo yamukubise ifuni ngo atarasamba ngo yongera asongamo uyu mugabo arabyemerera murumva yahanishwa iki kugira ngo n'abandi babere icyitegererezo ni uko gupfa byavuyeho ubundi nawe yakagombye gupfa kubera ko yari umumama yari akana keza ari intangarugero hano muri karitsiye mva yari umumama witondaga umwana mwiza ngo ubwire nawe nuko nta gihano gihanishwa ikindi ubundi buriya umuntu aba akwiriye kumwicanaho kereka bamwisha mu busanzwe bari babanye batewe amakimbirane ntabwo rwose bajyaga bakunda guserera babaga hari abantu birirwa bavoma amazi birirwaga bagendana ntabwo bajyaga bagira amakimbirane cyane bajyaga utwo batanga bakadutahanaga n'akavoka ye bagatahanaga bose bari kumwe se najyaga mbona n'akavoka n'akavoka bajyaga bagahaha bagatahana ngibyo amakimbirane se nari nyabazi urupfu rwa nyakwigendera rwakiriye ute warashatse wowe biguhaye irihe somo ry'umuryango
Je ndumva runtunguye kubera yuko ntari mbibaze. Kabayobozi batabaye bwangu. Uyu mugabo siko tubona se nakubiswe baturage n'umwa mukubise. Yewe njye mbyumvise muri iki gitondo ntabwo njye mbyumvise muri iki gitondo birantunguye. Ikigaragara cyo yamaze gukora ibyo akora arangije amanika umugozi ariyahura yiyahuye rero nundi ariko basanze atari yapfa hanyuma rero niko guhita bamuzitira kuko akimara kwica umugore umwana yavugije induru nawe atangiye kumukubita ku kaboko ke kahabyimbye urumva yari afite umugambi wo kwica n'abana arangije rero umwana avugije induru abantu baraza barakomanga bamubeshya ngo polisi yaje niko guhita agira ubwoba yihisha mu cyuma abana nabo bahita bashaka urufunguzo barakingura basanga umugore amaze kumwica aravuga ko nk'intandaro ari amafaranga 10,000 aya masimbere niyo mungubu nahakorwa iki kugira ngo yo kubaho acike burundu icyakorwa ni uko inzego z'ibanze zajya zimanza zikabikurikirana kuko biba abayobozi b'umudugudu bareba bikaba abayobozi mbese baturiye bareba bagombye kumanza kujya babikurikirana bakaraba niba bigoye niba bitagoye bakaninjirira babona bigoye byaba ngombwa bakabaza abo bantu icyo bifuza ibyiza bagatandukana mbere y'uko bicare uyu mugabo umurebye neza urasanga asa nkaho yari afitemo n'agasamusamu aho ntago ibi yaba bitewe n'inzoga bigaragara ko ashobora kuba yari afite n'agasamusamu kuko abantu bose tumuzi ko yitondaga ntago yavugaga kandi bavumanaga amazi n'umugore we ubona bameze neza nta kibazo ubwo iyo ikigaragara cyo ushobora gusanga n'inzoga bigeze muri ayo kuko yarangije abonye yishe umuntu ntajya kwiyahura yabikora yabigambiriye ntago yari kwiyahura ubwo nawe hari ikindi kintu cyamuhaye avantage yo kugira ngo akore cya kintu niyo nzoga rero ubwo ngubwo yari yiyahuye akoresheje iki we yari akoresheje umugozi n'umwe wamumanuyemo oya nanjye nasanze bamaze kuwumukuramo ariko ni uko amakuru ameze nuhagera neza urasanga ko bimeze amakimbirane atumiye umumama ava kuri iyi si ya Rurema aguhaye irihe somo nk'umugabo mu mibanire yanyu n'imiryango bo nanjye ndi umugabo ndubatse ariko isomo bimpaye ni ukujya mbere na mbere aho kugira ngo nzamure umutima ahubwo nakwiyoroshya ku mugore niba mbona dufitanye ikibazo nkamubwira tukagikemura hakiri kare tukabana nta mujinya urimo kuko biba byose biterwa n'umujinya no kubika inzika no kutiyoroshya rero kw'abantu ubwo umugore atabashije kwiyoroshya umugabo yagombye kwiyoroshya akamenya ko naramuka abikomeje n'ubundi iherezo ni ukujya gereza akaribu kujya muri gereza nta nyungu yindi irimo buri ubuzima bw'uriya mugabo bugiye kurangira muri gereza ntabwo azongera kubona hanze ukundi nta cyiza azakura abana be ubu bagiye kubaho gute abaturanyi mugiye kubafasha iki bombo bakiri batoya ikindi bari bari mu ikode ntabwo byoroshye ariko nk'inzego z'ibanze hari ukuntu zijya zikora tukanyura mu baturage tuva dushaka gufasha umuntu runaka wagize ibyago runaka ubwo nicyo kigiye gukurikiraho nyuma y'uko uyu mugabo yivuganye umugore we nawe yafashe icyemezo cyo kwishyira mu mugozi ariko abaturage batabara atari yashyira mu mwuka ahita ashyikirizwa inzego z'umutekano amakuru y'uru rupfu yashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Ndanga Patrice aho yavuze ko uyu muryango abana 4 usize bagiye kuwitaho mu gihe cya 8 z'ijoro nibwo twamenye amakuru ko umugabo yatashye akajya mu rugo agafata urufunguzo agakinga akaruhisha yaranyuze akadukira umugore we akamuhondagura ifuni mu mutwe akarinda amukuramo umwuka baturage bumvise induru bagiye gutabara basanga urugi rukinze aho rukingukiye basanga yamukuyemo umwuka so icyo tugiye gukora rero nibyo koko yasize abana 4 b'imfubyi hari utwaje kumenya ko afite umuryango akomoka mu karere ka Bugesera hari na musaza we wakoraga muri serivisi z'irondo hano mu murenge wa Gatsata ubu twabonanye nawe abana twabakuye muri iyo nzu bakodeshaga bagiye kubana n'uwo musaza w'uwo nyakwigendera umurambo wajyanywe ku bitaro Kacyiru kugira ngo usuzumwe ubwo twahaye intego ko tugiye gukurikirana umuryango w'aho uwo mugore n'umugabo bavuka mu Bugesera tukaganira nabo bakatubwira icyifuzo cyabo niba abana babakura hano bakabajyana mu muryango
tukabona kugira icyo tubafasha nk'ubuyobozi kugira ngo bongere babone umuryango bajererwamo. Uyu muryango hari amakimbirane wari ufitanye ku buryo twabifata nk'intandaro y'uru rupfu. No mu makuru twakuraga mu baturanyi batubwiraga ko nta makimbirane bari bafitanye, bajyaga gukora ibiraka byo ku munsi bajyanaga, twaje kumva ko intandaro bapfuye ari amafaranga bari bakoreje ubundi 2020, umwe agafata 10 undi 10, umugabo akaza kubaza umugore 10 aho yarishyize, niyo ntandaro yatumye hava mu rura rupfu rwo kubura ubuzima bw'uriya mugore. Uyu mu abaturage barasabwa iki kugira ngo hirindwe aya makimbirane aganisha ku rupfu? Abaturage icyo basabwa ubundi ni uko amakimbirane nta terambere ageza ku bantu, haza ibibazo nka biriya tumaze kubona. Umuntu niba abanye n'undi bakabona hari ibyo batumvikanaho, aho kugira ngo bica n'umwe buri ubuzima nibatandukane. Ariko amakimbirane akenshi aturuka ku kantu gatoya, nibabiganireho, nibabona bananiwe kubyumvikanaho biyambaza imiryango, imiryango iracyariho, mu mugoroba w'umuryango abiganireho, ariko nibabona binaniranyeho kujya mu icundi bajye batandukana. Ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu wa Gataramo, umurambo wa nyakwigendera warujyanywe ku bitaro bya polisi Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa, mu gihe uyu mugabo yari yamaze gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.